cast hari umudamu nshuti yanjye tujya tuganira kuri bino bintu by'agahinda nawe afite amateka nkayo wahoze uvuga no mwana genocide yabaye akiri umwana muto cyane apfusha ababyeyi abahuzima bukomeye aba ku muhanda n'umuryango wa mwakiriye ntibyagenda neza cyane yagize ubuzima bukomeye noneho naramubajije nti agahinda ugatekereza hiki nk'umunyarwanda nk'umunyarwanda w'agahinda ugafata gute yambwiye ikintu gikomeye yarambwiye ati agahinda cyangwa agahinda gakomeye depression bimeze nk'igisebe kiva amaraso ariko ntikivurwe aho bagushyira hose wajya mu nzu y'amakaro ya marbre amaraso aratonyanga hasi wakwicara mu ntebe zivuye Dubai zihenze zigura miliyoni zingahe urahasiga amaraso ahantu hose unyuze ugenda uhasiga amaraso ugenda uhasiga bya bintu byawe nkavuga ngo dusubire inyuma turebe ese ntitwaba dufite amaraso arimo kujojo batugenda dusiga ahantu hatandukanye mu nshuti tubana dute n'abantu nkuko hari wabivuze mu miryango yacu tubayo gute aho dukora no mu nsengero dusengeramo njya mvuga ngo iyo uri umuntu ugirana ikibazo n'abantu bose akenshi abantu si bo kibazo akenshi ni wowe ubufite ikibazo simvuga ngo ni wowe kibazo ni wowe ubufite ikibazo niki wabwira umuntu nkunguwo umva ko afite amaraso ameneka nkunda guhura na benshi babimbwira nkuko nawe babikubwiye yewe n'iki gitabo urabonamo ishusho y'umuntu wabwiye ko afite umutima amaraso ameneka jojoba n'igisebe imisumari akabona ko n'igisebe uwo muntu yarambwira agati shaste ndakibona kiriya gisebe kirajojoba kirava ndemeranya n'uwo mumama ko mu marangamutima umutima ko kuba wumva uva ariko nkanavuga ko niho navuze ko umuntu aba atandukanye n'ikibazo uko kuva kw'amaraso kuba gushobora gutandukanywa nawe ntagenda yajojobereza hose bikarangira bigashira icyo ne birakira icyo nicyo ntari buvugane ko ndi bwemeranye nawe birashobora gukira aya maraso agahagarara hagasigara inkovu akicara mu ntebe ntahasiga amaraso akaganira n'abandi ntahasiga amaraso icyo ni kimwe ndi buvuge hanyuma inzira ya mbere anyuramo nk'uko twatangiye tubivuga kuba byibuze yarabashije kumenya ko afite igisebe ni inzira ikomeye yageze ahantu hakomeye igisigaye ni ukureba kiriya gisebe cyagiye kinjirira he cyanyuze he ndetse buriya hari ikintu Barbara gikomeye kiriya kintu uba ushobora kukiganiriza ukakibwira njye nkunda kubwira abantu turimo ukacyandikira iki gitabo nanditse uzasangamo amabaruwa abantu bagiye bandikira igikomere izandiko bandikiye ibikomere uburyo babishushanyije uburyo ndetse bikaba bishobora kurangira vuba ikindi uvuze rero cyo ni ukuri kuko iyo mu gihe utaratandukana nacyo aho uri hose kiba gishobora kwanduza n'abandi burya hari umuganga Dr. Nason Munyandamutsa niwe wajyaga akunda kuvuga ati burya ishyano rirandura ishyano ibi bintu biba ari nk'ishyano ishyano rero rirandura iyo ufite ishyano mu rugo ushobora kuryanduza abana ushobora kuryanduza umugabo cyangwa umugore ushobora kuryanduza abo mukorana hanyuma abo nabo bakaba bashobora gutangira kugera ibyo bibazo ntekereza ko aricyo yashatse kuvuga ati aho unyuze uhasiga amaraso yashatse kuvuga ko ishyano ryandura
ariko rero iryo shyano riravurwa rigashira rikavaho hari kizere cyo gukira rero kizere cyo gukira ha bivurwa bite kuko hari ukuntu tujya tuvuga ngo nuganiriza umuntu birashira eske biravura ibyo biravurwa gutyo hari uburyo butandukanye bwo kubivura bumwe yewe hari n'imiti burya hari n'imiti kuko uyu muntu afite depression hari ubwoko bw'imiti bita les antidépresseurs umuntu bashobora gufata mu gihe ubwo burwayi bukabije niyo mpamvu rero kwivuza ari ngombwa bishobora gukira ubwo ni ku ruhande rumwe urundi ruhande ni mu ruhande rw'ibiganiro abantu bakunda kubyita ibiganiro ariko burya si ibiganiro kuko hari uburyo n'ibikoresho bitandukanye umuntu akoresha kugira ngo nkuko nabikubwiye biba byaraje mu marangamutima biba byaraje mu mitekerereze no mu myemerere burya mu beliefs biba byaraje no mu myemerere kugira ngo iyo myemerere n'imitekerereze ihinduke nubwo twavuze amaraso ariya ntabwo bari amaraso yayandi yo ku mutima na amaraso y'ibitekerezo na amaraso y'amarangamutima hari ubikoresho rero umuntu ashobora gukoresha kugira ngo ahindure ayo marangamutima kimwe mu gikoresho cya mbere bikoresho bita igikoresho ninjira buzima kwinjira mu buzima bw'umuntu ku buryo ushobora kugera no ku myaka itatu kandi yari afite imyaka 40 ukagera muri iyo myaka itatu ukareba icyo kintu cyajemo ukaba ushobora kugikuramo ukagiterekana ku meza mukakireba tubyita ibikoresho by'ibiganiro ariko ubwo buryo no uburyo bwa mbere uburyo bwa kabiri nanone umuntu ashobora gukoresha bakunda kubwita uburyo bwa maranga mutima n'ibyiyumviro no uburyo buriya mu muntu nubwo haba hari byangiritse ariko haba hari cyasigaye aricyo bita resilience cyangwa se mu gihe ukiri ku isi ubugifite na njya mpunda kugeranya na antikolo na basirikare barinda bakurinda nubwo baba batsinzwe ubwo buryo rero bugerageza gukuza abo basirikare bakabona izo ngufu ufite zikongera zigahangana na cya kintu zikagisohora ugasigara umutima wawe wera ubwo n'ubundi buryo bukoreshwa ubundi buryo bukoreshwa bukunda gukoreshwa mu buryo bw'ibiganiro ni uburyo bukoreshwa cyane cyane mu muryango mu muryango buriya hari igihe usanga umwana arwaye ukagira ngo umwana ni urwaye ahubwo harwaye umuryango urwaye icyo gihe rero ubwo buryo buvura umuryango bukavura n'imibanire n'imiganirire mu muryango hanyuma wa muntu wari ufite ikibazo akaba ashobora gukira ubwo rero ni uburyo bugiye butandukanye abahanga babyize bakoresha ariko nkunda kuvuga wanabigarutseho yuko n'abadukurikiye nawe ushobora kubyikorera kuko nkunda kuvuga ko babyize turi abahanga b'imitekerereze b'imyitwarire ariko umuntu niwe muhanga w'ubuzima bwe people are expert of their lives nibo bazi aho bababara nibo bazi icyo bababara ni nabo bashobora kukishyira ku meza bakakiganiriza bakakikuramo birashoboka yego tugaruke ku buvuzi iyo twumvise ubuvuzi bw'uburwayi bwo mu mutwe tuhita twumva ngo umuntu yasaze hari stigma hari ni nk'ikimwaro cyangwa isoni bazengurutsa ikintu cy'uburwayi bwo mu mutwe ku buryo nk'umuntu ashobora kuba dukurikiye akabazi ko afite ikibazo ariko akaba ari umuntu wubashywe mu kazi ke cyangwa muri sosiyete mu muryango ariko we muri ibi biganiro tumaze kugirana yewe na mbere yarasanzwe abizi ko afite ikibazo ariko akavuga ati ndahera he njya kwa muganga baranyita umusazi kandi si ndi umusazi ubivuga hiki ubundi uburwayi bwo mu mutwe cyangwa ikibazo cy'ibitekerereze ni kimwe mu kibazo gikomeye
ni na hamwe hababara hababaza cyane kuba yumva atajya kwa muganga kuba yumva bimuteye isoni ndamwumva kuko arababara ahantu hageze buriya sino mu mutwe gusa buriya hari n'ahandi hantu h'imyanya y'ibanga kugira ngo uvuge uti reka njye kwivuza aha hantu bishobora kugutera isoni buriya rero no mu mutwe n'umwe mu mwanya w'ibanga ikomeye kuko amabanga y'umuntu yose abitse mu mutwe burya nibice by'umubiri by'ibanga burya hari umuntu atinya kujya kwivuza akaba yavuga ati so ndagenda nambure mbandebe bambone bagire noneho tekereza ko ibi amabanga yacu yose ari mu mutwe ndakumva rero kuko ugiye kushyira hasi kimwe mu gice cy'amabanga yawe yose kimwe mu gice cy'amabanga y'umuryango biravunye rero icyakabiri ahandi bivunira nuko abadukikije kuko umutwe ni ugenga ubuzima bwose ibyo dukora n'ibi turi kuganira ni umutwe uri kubigenga abantu babatekereza ko umuntu yagize ibyo bibazo byo mu mutwe abatakimeze nk'abandi abatakiri nk'abandi nabo rero bakakomeza kukutera iyo stigma bakagustigmatiza Barbara ntabwo akiri umuntu nkatwe none nawe ukarushaho yego nawe ukarushaho kwiyotostigmatiza ariko ndagira ngo kubwire ko umutwe ni igice cyiza nyine cy'amabanga ariko ni n'igice kigenga byose yewe buriya no kunywa amazi kugira ngo uterure amazi uyanywe n'umutwe bikubwiye no kugira ngo utekereze iki kiganiro n'umutwe wabikubwiye bisaba rero ko umutwe tugomba kuwitaho cyane kurusha ibindi bice by'umubiri nubwo nabyo tugomba kubyitaho tugomba kuwitaho cyane namubwira rero yuko ndamwumva ariko kanamubwira ko hari abantu bamutegereje ngo bamwakire bamutegereje ngo bamwumve kandi bazamubikira ibanga ni nayo mpamvu iki gitabo nakise nzakubikira ibanga kuko abavuzi b'ubuzima bwo mu mutwe ni abantu bagomba kubika ibanga kandi rikomeye uvuze ikintu cy'ibanga dufite ikibazo mu muryango nyarwanda ikibazo cyo kwizera umuntu ikintu cyitwa kwizera ni ikintu kitugoye kandi birumvikana kubera ibintu bitandukanye abanyarwanda babayemo byakomerekeje imitima yabo icyambere ugomba guhita urinda ni umutima wawe kwizera ugahita ubihagarika ugasigara uba mu nzu nka gereza wenyine kuko ntabwo uba ukizera abantu bo hanze iyo urebye amateka yacu jenoside yakorewe abatutsi ababyeyi bicaga abana abagabo bakica abagore ibyo bikuraho ikintu cyitwa kwizera burundu noneho urebe n'ubuzima bw'abantu babaga mu buhunzi nabo bahuye n'ibibazo byinshi bigenda byafekta cyangwa se bikora ku kwizera kwabo abanyarwanda ikintu cyitwa kwizera ubu wikandagira rero kugira ngo umuntu azahaguruke shaste ngo mpaguruke nze nkurebe ngo mvuge ngo nje kugusukira umutima wanjye wose ikintu cya mbere nk'umunyarwanda mpita ntekereza shaste aziranye n'inshuti zanjye shaste tuzahurira aha n'aha n'aha ndamubwira na bya bindi nabishyira hanze kandi urabizi dutinya ibiri hanze kandi birumvikana umuntu rero shaste arenga icyo kintu gute akajya gushaka ubufasha ndabanza nkubwire ko buriya icyo kintu nicyo kinyereka ko abanyarwanda ari bazima nicyo kinyereka ko abanyarwanda bafite ubuzima kuko umuntu muzima nubabara umuntu muzima nubabara barubara nkuriye urwara ntubabare nta nubwo waba uri muzima burya kwa muganga kugira ngo abantu bamenye ko umuntu akiri muzima iyo ari muri koma uzareba bakoresha ku buryo urwara kugira ngo bamenye ko akiri sensible acyumva afite sensibilite ibyo rero binyereka ko abanyarwanda tugifite sensibilite kuko turababara twabonye ibyatubayeho twaragize ntabwo ari igitangaza ko umuntu ashobora kuba atagirira icyizere abandi
ikindi nuko guta ikizere ni kimwe mu kimenyetso gikomeye kihungabana. No kuvuga ko ni kimwe mu bimenyetso byihungabana. Iyo ufite ikibazo cyo kwizera, ufite ikibazo cyihungabana hano. Iyo utizera na gato. Na gato. Na gato utizera na gato ubuvuga uti attention bibi bibi. Aha hose ugenda wikandagira. Wikandagira ufite ikibazo cyihungabana. Ariko nanone nkavuga ko buri abanyarwanda twizera. Yituba tutizera ntitwakabanye turabana nubwo twahuye n'amahano turakorana turasengana turasurana turashyingirana ntabwo navuga ko 100% abanyarwanda tutizerana turizerana cyakabiri kandi buriya Barbara nubwo wenda kuza kumena iba buriya hari umuntu ugira inshuti magara njya nkunda kuvuga ko buriya kenshi shase mba mfite inshuti magara nshobora kubitsa ibanga nkaba nshobora kuyibwira niho rero mvuga ko udafite n'inshuti magara hari abavuzi bahari batakubuye biteguye kukumva kandi basinye ayo sinzi ko etiko nk'amasezerano agenga akazi kukumva ko kubika ibanga ku buryo narimenye umuntu yajya no kukurega mu rukiko ukaba wanabihanirwa n'amategeko abo bantu rero barahari kandi buriya Leta y'u Rwanda irimo nabishyiramo ingufu zikomeye kuko iri kubigeza yewe no mu bajyanama bihunga b'ubuzima ku rwego rw'umudugudu ubu barimo barabahugura barimo barashyira inzobere mu kugeza ku rwego rwa centre de sante babegereye ku buryo byaba byiza bagiyeyo ahandi ukundi nanone mvuga niba ubona bitagize egera itsinda ry'abantu bamo ushobora kuba uri muri korale ukaba uririmba muri korale runaka ushobora kuba ukina mu ikipe y'umupira w'amaguru runaka ushobora kuba uri muri groupe y'abantu runaka igihe ubabwira uti uzi ko burya ndara ntasinziriye nubwo mubona mfite ijwi ryiza ndi umuririmbyi mwiza sinsinzira bituma ba baririmbyi bawe bituma ya groupe ya mukina n'umupira ikumva atari ko shaste ashobora kuba afite ikibazo bashobora kugufasha ukaba wagera kuri wa muntu w'inzobere cyangwa se nabo ubwabo bakaba bashobora kugufatisha bikakira bikarangira uduhaye icyizere rero yego icyizere kirahari ku muryango nyarwanda ariko dutangire tubyakire dufunguke twimenye dusobanukirwe tugana ku musozo ikibazo wenda nakubaza cyafasha abantu benshi tuganiriye ku bikomere ibikomere byo mu bwana abantu bakurana bakagerageza kubana nabyo ariko bikageraho bikanga nk'umuntu umaze igihe mu mwuga urimo hari abo mwafashije bagakira mukabona barakize hari nk'urugero rufatika umuntu dukurikiye yakumva hari inkuru watubwira ku buryo umuntu dukurikiye avuga ati okay nibyanjye ndumva byarangira yaba umunyarwanda yaba umunyamahanga sinzi ko ari ngombwa kumuha inkuru y'umuntu kwese turabizi u Rwanda rwacu turabizi impfubyi genocide yasize ubu n'abayobozi n'abaki harabafashirizwe mu nzego z'ubuvuzi hari n'abafashijwe mu zirwego rwa kominote cyangwa se nabo bakagira imbaraga zikagira bigaragara rero yuko ibi bintu birakira bigashira umuntu agashaka akabyara akubaka akagira urubyaro akarerera igihugu akarerera n'umuryango we kuzageza igihe isi izamuva azavira kuri iyi si icyo nababwira cyo
nukutagira isoni burya ntukagira isoni ubabara na kuko nawe utababara kandi ndababwira nanone ngo nawe udasitara keretse munsi twageze ku muri paradiso ariko munsi tukigenda kuri isi turasitara iyo umuntu asitaye rero sinzi niba gusitara abantu babyumva iyo umuntu asitaye arakomereka akababara njyewe nakuriye mu cyaro iyo nasitaraga wasangaga umuntu akagushyiriraho inyabarasanya inyabarasanya nakatsi kafasha kunga no kutuma ayo maraso adakomeza kuva natwe rero hari kizere birakira kandi hari inyabarasanya nyinshi hari abari abiteguye kudutega amatwi mu byiciro haba mu buvuzi habaho dusengera haba n'ahandi biteguye kudutega amatwi kandi nkuko nabivuze bazatubikira ibanga dukomeza urugendo rwacu dutere intambwe urakoze cyane Shasta iki gitabo rero umuntu yagikora iki gitabo kibarizwa mu muryango w'isenga nkoreramo muryango w'isenga n'imanzi cyane muri serivisi y'ubuzima bw'umutwe bw'ubuzima bwo mu mutwe ari nayo nkuriye ubukisangayo rwose ariko mu minsi mikeya tuzaba twabikigije no mu ma library ku buryo umuntu yageza yes iki gitabo cyitwa nzakubikira ibanga ijoro ribara wariraye ya migani tukunda kuvuga kandi nta mvura idahita nkunda iyo nteruro cyane nta mvura idahita ububabare bwo mu mutima ibitekerezo amarangamutima n'imyitwarire urakoze cyane kubw'umwanya mwiza uduhaye Shasta ngira ngo menyeshe abadukurikiye bose iki gitabo nitugisohora muzakibona ku mbuga nkoranyambaga z'iki kiganiro ndetse n'imbuga nkoranyambaga abasanzwe munkurikiraho Barbara Umuhoza muzakibona tubabwire amakuru kandi tuzakomeza no kubasangiza ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe twahoze tuganira kare na Shasta turavuga tuti muri za 90 na nyuma ya genocide hariho icyorezo n'ubu kiracyariho ariko hariho ubwandu bwa sida buri hejuru imibare iri hejuru nuko ubuyobozi bushyiramo imbaraga leta ishyiramo imbaraga habaho ubukangurambaga habaho ubuvugizi habaho kwigisha abantu imibare yaramanutse uyu munsi rero dukumire natwe ibibazo bishobora guturuka mu bibazo by'ubuzima bwo mu mutwe hakiri kare cyane rwose ukomoje no ku mibare reka nanasoze nyikomozaho nanjye kuko ubushakashatsi bwakozwe na Minisiteri y'ubuzima mu mwaka w'2018 bwerekanye ko mu Banyarwanda muri rusange hafi 12% babana n'iyi ndwara y'agahinda gakabije ariko mu bacitse ku icumu berekana ko 35% bibana n'agahinda gakabije murumva ko ni imibare iri hejuru ariko nk'uko bivuze ingufu twese turi gushyiramo na leta iri gushyiramo nta gitangaza ku iyi mibare izagabanuka mu gihe cyavuga dukomeze tubivugeho dusoza turagushimiye cyane Shasta kubw'umwanya wawe ndetse namwe mudukurikiye ababyeyi mwite ku bana mwitegereza abana mu bumve umwana nimba atishima menya impamvu umwana atishima nimba umwana ababaye menya impamvu ababaye ariko mbere yuko wita ku mwana nawe imenye nubabara umenye iki kubabaje nubyuka wumva udashaka kujya mu kazi wumva ushaka kwigumira mu rugo rimwe kabiri gatatu kane wibaza impamvu ikindi nkuko Shasta yabitubwiye hari abantu biteguye kukumva hari abantu babyigiye babitorejwe ndetse bafite n'indahiro bakoze kugira ngo bakubikire ibanga ibyo bintu rero bikuremereye bituma udasinzira bituma ufata ibiyobyabwenge bivane mu nzira hakiri kare hanyuma ubeho ubuzima bwiza ndabashimiye cyane rero kuba mwadukurikiye muri iki kiganiro ibitekerezo byanyu turabyakiriye mutwandikire turiteguye kuzagira n'ibindi biganiro bisa nk'ibi kugira ngo natwe tugire umusanzu dutanga wo kubaka umuryango nyarwanda murakoze Imana ibaho umugisha urakoze gukurikira ikiganiro The Barber Show nimba ukibonye kuri YouTube The Barber Show
kora subscribe ujye ukomeza kubona makuru n'ibindi biganiro byinshi bikomeza kuza nimba udukurikira kuri Facebook nimba udukurikira kuri Instagram komeza udukurikire turakwishimiye cyane no kuri Twitter muzajya mukomeza kubona amakuru ndetse ntimukasibe kureba iki kiganiro ku Isibo TV turabashimiye rero ku mwanya wanyu mwaduhaye Imana ibahumugisha.